Hello ladies and gentlemen, turabakunda cyane. We are on the street. Ahantu hari umuyaga n'urusaku rwinshi. Icyo tubasaba ni ukutwihanganira ko uburyo bwo kuyungurura urusaku n'umuyaga byo ntabwo bidukundira, ariko icyo tuba twifuza cyane ni ubutumwa butandukanye umuntu twasuye uwo munsi aba yiteguye kubagezaho. All right. Hanyuma rero uko tuba turi kugenda dutembeza kamera on the street, duhura n'abantu batandukanye. Uyu munsi uwo duhuye nawe ni umusore wagerageje gukora creativity, wagerageje kugira ubuhanzi cyangwa se innovation mu buryo bwo gushaka umurimo. Musore witwa nde? Masina nitwa DJ G Manux. Atubwiye ko yitwa DJ G Manux. Uyu rero akaba ariwe twakiriye uyu munsi mu kiganiro The Street Quiz, aho iyo dusoza tugira n'ibibazo bitandukanye tumubaza ku bijyanye n'ubumenyi bw'isi, ku bumenyi bw'igihugu, akagira ibyo adusubiza kandi abenshi mwabonye uko babitsinda. Yes. All right, DJ. Igihugu cyacu uzi neza yuko gishishikariza urubyiruko guhanga umurimo. Ese iyo gahunda buri wese yatekereza ko ari nziza, wowe uyumva gute? Rebye ni nziza kuko urabona nkatwe tuba turi abanyeshuri. Umuntu ntabwo aba azataha ngo ategeze ngo nzicara ameza angahe yose nta kintu nkora, nta kintu kinyinjiriza, nyine aho naba ari dange. Noneho rero nka gutya iyo wenda wihangiye umurimo nka gutya ukaba uzi ngo hari ahantu ufite ibyirirwe bikurinda ubwo burara n'ubwo bukene, nawe ukaba ari icyo wifasha. Muri make nyine ni sawa tu, ushoboye yagerageza akawuhanga. Alright. Uravuze uti ni uburyo bwo kugira ngo bikurinde uburara. Ariko se hari urubyiruko rwinshi rutandukanye ndetse n'abanyeshuri nk'uko wabikomojeho, avuga ko uri umunyeshuri ibyo ari byose uri gushaka icyo bita pocket money. Ese byari bikwiriye yuko umwana ufite amaboko, ufite imbaraga, ugiye gusubira mu ishuri cyangwa se ugiye gusubira ku kigo, abwira mu rugo ngo mumpe ibihumbi bibiri, mumpe igihumbi cyo kuzagura twa tuntu sinzi ukuntu mutwita ku ishuri, icyayi, amandazi, umugati, ngira sinzi ukuntu mubyita. Ibyo bintu byari bikwiriye koko? Urebye ntabwo bikwiriye ku muntu ubishoboye. Right. Umuntu wese ubona afite uburyo yabyibonera atenze kwisaba ababyeyi yagerageza akabibona. Icya mbere worohereje ababyeyi kandi nawe ikagufasha kugira ngo icyo ukeneye cyose ukiye, biragufasha pe kandi cyane. Ubwo rero ku muntu ari wese byashobokera, icyiza ni uko nyine ndumva yagerageza akagerageza ubwo ki yabyibonera bitari ngombwa akarushya ababyeyi, kuko ubundi urebye nyine n'ugiye kubisaba ababyeyi nta rukuntu nyine bikurushya amakuntu, ariko iyo ubyiboneye ukabyibuka uko ubishatse biba bisaba cyane. Biba bisaba cyane. Hari umuntu wavuze ko ubundi icyo utavunikiye no kugifata neza biba bigoye, ngire ngo bikaba ari byo ushatse kuvuga ko ayo mafaranga wowe ku bwawe uba wakoreye ibyo ari byo byose kuko uba wayavunikiye unashobora no kuyajera. Hanyuma rero hari gahunda nanone urubyiruko rushishikarizwa yo kujera amafaranga cyangwa se gusevinga, gutekereza kuri future. Nshuti zacu iyo tuvuze future tuba tuvuze ejo hazaza. Iyo gahunda yo kuzigama ejo hazaza kugira ngo uzagire ubuzima bwiza uyitekerezaho iki? Urumva umuntu nyine agomba kuzigama kuko nk'ubu ngubu nk'uko twabikomojeho ndi umunyeshuri, ndamutse yankoreye yose nyakorera bikarangira n'undi nyakoresheje, ejo ndi nibwo nzajya ku ishuri bikangora, ariko kwa kundi turi kwaka ibintu ababyeyi. Ariko iyo usevinze ukavuga ati amwe ndakoresha ubu ngubu andi nzakoresha igihe nzaba ndi ku ishuri, biragufasha pe, biragufasha kandi binagufasha ni gutekereza neza ku buryo wanatekereza icyo wakora muri ayo yandi wasevinze kikubyara inyungu birenze kuzabonaga. Alright. Iyo tuvuze gusevinga ladies and gentlemen, aho muri hose tuba dushatse kuvuga kuzigama cyangwa se kwiteganyiriza. Alright. Yes, bakunzi bacu ngire ngo uyu musore mwamukunze andako tubasaba gukomeza gukora like, share and subscribe, mubwira n'abandi kudukunda ndetse no kudukurikira
ibitekerezo bye birimo guhanga umurimo cyangwa se gukura amaboko mu mufuka mwabyumvishije ibitekerezo bye bishishikariza urubyiruko rwose kwizigama kugira ngo batekereze ejo hazaza ngire ngo mwamaze kubyumva mbere yuko dusoza rero ndagira ngo ababwire nk'abakiriya be aho mushobora kumusanga alright DJ ushobora kubwira abakunzi bawe inshuti zawe abafana bawe uko bashobora kukubona okay uko ushobora kumbona ushobora kuhamagara kuri nimero 07788 6208 cyangwa se kuri 07784 2625 42 yego iri no muri momo wabishaka alright ngo wabishaka kandi ni byiza gutera inkunga urubyiruko kugira ngo urusheho kuzamuka tutirengagije kiriya bita BDF nubwo nayo ihari kugira ngo izamure urubyiruko alright inshuti bakunzi bacu nk'uko mubimenyereye tugiye gusoza ikiganiro hari ikibazo tubaza uwo twabonye on the street umuntu twaganiriye gifitanye isano n'ubumenyi bw'igihugu cyacu DJ uriteguye nkubaze alright mbwira Kigali cyangwa se intara y'umujyi wa Kigali igizwe n'uturere tungahe intara y'umujyi wa Kigali igizwe n'uturere dutatu watuvuga se aritwo Kicukiro yes Nyarugenge right Gasabo all right